Bavandimwe bakunzi b'umuyoboro ibanga ry'ukwemera, turabaramukije mugire amahoro y'Imana. Twatangiye inyigisho, ibiganiro n'impuguro nziza kuri teolojiya cyangwa se ku masomo y'ubusabaniramana ajyana no kubana hagati yacu twebwe abantu baremwe mu ishusho y'Imana. Hari ndetse amasomo akomeza twatangiye nayo meza cyane ajyanye n'isakaramento ry'ubusaserdoti, kandi tuzakomeza ndetse tugenda tubagezaho ijambo ry'Imana bya buri cyumweru n'igisobanuro twaheraho natwe turizirikanaho. Ubu tugiye gutangira ikindi cyiciro cy'amasomo yo kuzirikana kuri teolojiya. Tugiye gutangira traité cyangwa se isomo rirerire ry'iremwa ry'ibiriho byose. Byose bigenda bigusha ku ndangakwemera. Hariya tuvuga ngo nemera Imana imwe, Data ushobora byose, waremye ijuru n'isi. Tugiye kwita kuri iriya ngingo, umuremyi w'ijuru n'isi, waremye ibiboneka n'ibitaboneka. Muri iyi ngingo tuzasubizamo ibibazo byinshi. Ese igikorwa cy'Imana irema gihura gite n'ibyo twiga mu bumenyi muri siyanse bijyanye na evolution cyangwa se ibintu bigenda bibyara ibindi? Imana yaremye ite? Ese yaremye rimwe rizima? Ese ubikomeje kurema? Umuntu wa mbere yaremye ninde? Yamuremeye he? Ese koko twese twamukomotseho uwo muntu wa mbere? Dupfana iki nawe? Duhujwe n'iyihe sano? Ibyo byose tuzabizirikanaho. Iyo paradizo abantu baremewemo ko twe tuzi aho twavukiye, iyo paradizo iratureba. Ibyo byose bivuga iki? Icyaha cy'inkomoko gishingiye kuki? Ese koko urwo rubuto bariye, icyo giti bariye bakarenga bagapfa, ni igiti bwoko ki? Ese ubu kiracyahingwa? Icyaha cy'inkomoko gishingiye kuki? Ni gute twacunguwe? Twacunguwe nande? Ibyo byose tuzabizirikanaho muri ibi biganiro cyangwa se impuguro zijyanye n'inyigisho ku iremwa ry'ibiriho byose, ibiboneka n'ibitaboneka. Namwe muriyumvisha ko ibibazo byose bitasubizwa mu kiganiro kimwe, ahubwo uzabikurikira neza n'uzabikurikira byose ahereye ku cya mbere akazageza ku cya nyuma uko abonye akanya, kandi tugenda dukomeza kwakira ibyifuzo n'ibibazo mutugezaho bijyanye n'ukwemera. Muri kumwe na Padiri Theophile Niyonsenga, umusaserdoti wa Diyoseze ya Nyundo. Ibango ry'iki kiganiro: Imana ubwayo yahozeho mbere y'ibiremwa byose, ntigira intangiriro n'iherezo. Imana yo ntiyaremwe, nta cyayiremye, ahubwo niyo yaremye byose, iboneka n'ibitaboneka, kandi ibirema mu gihe, ndetse ni nayo yaremye igihe, kuko igihe kitahozeho Imana yonyine niyo yahozeho. Ni ukuvuga ngo n'igihe, umunsi, amanywa, ijoro byararemwe. Ibiri ku isi byose byararemwe, ari ibiboneka n'ibitaboneka. Ariko twibaze, hirya no hino ku isi havugwa gahunda nyinshi zigamije kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima, kubungabunga isi, kugabanya ubushyuhe n'ibindi byose byakwangiza uyu mubumbe iyi si dutuyeho. Nta kindi kiyangiza kitari ibikorwa bya muntu. Uyu muhate mwiza wo kubungabunga isi no gukomeza kuyigira nziza nk'uko Imana yayiremye, uwo muhate ni mwiza. Ndetse uwo muhate watumye teolojiya y'iremwa, la théologie de la création,
ifata icyerekezo gishya guhera nyuma ya Vatikani ya kabiri. Inama nkuru ya Vatikani ya kabiri yasojejwe mu mwaka w'1965. Kubera iyo mpamvu rero teolojiya cyangwa se amasomo y'ubusabaniramana yagiye agira icyerekezo gishya bitewe n'igihe kigezweho. Burya koko isomo ryiza ni irigenda risubiza ibibazo abantu bafite mu gihe runaka n'ahantu runaka. Birakwiye rero kongera kurushaho gutekereza ku iremwa, kuko usanga mu nyigisho za gatigisimu abigisha batagifata umwanya ngo batinde ku mpamvu Imana yaremye. Ese yaremye ryari? Yaremye ite? Kurema se byakozwe rimwe risa cyangwa Imana ihora irema? Kurema ni iki? Bitandukaniye no kubyara? Ese kuba Imana yararemye, ibyo ni ngombwa kubigarukaho muri iki gihe turimo cya siyansi, cya tekiniki n'ikoranabuhanga? Inyigo ku iremwa ry'isi, abantu n'ibiyiriho, inyigo kuri ibyo byose imaze iki muri iki gihe cyacu? Nicyo tugamije gusubiza kuri uyu murongo, ibanga ry'ukwemera. Ingingo ya mbere ni Imana ni umuremyi. Mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugera kuri 19 tubonamo amagambo meza atondetse ku buryo bwa gihanga kandi bw'igisigo, byo bita poezi, amagambo y'uburyo Imana yaremye isi ikarema ibiboneka n'ibitaboneka, ku buryo twiboneramo ko Imana ari umuremyi. Nk'umurongo wa mbere w'igitabo cy'Intangiriro uragira uti: mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. Imana yaremye ijuru n'isi. Imana ubwayo yo itararemwe yararemye. Ni ukuvuga ngo isi n'ijuru hari igihe bitari biriho. Hano ijuru ntitwumve nk'uburyo bw'umunezero bushyitse Imana ituyemo, ahubwo twumve ikirere. Imana yaremye ikirere, tujya tuvuga ngo hariya ku ijuru hari inyenyeri ziri. Imana yaremye ijuru n'isi, irema ibiboneka n'ibitaboneka. Iyo ni ingingo ya mbere, ko Imana ni umuremyi. Ariko se koko ni kuriya byagenze? Ibi dusoma mu gitabo cy'Intangiriro, Imana yaba yaragiye irema akana kanaka ku munsi wa mbere, ku munsi wa kabiri, kugeza byose birangiye? Nyamara se ko hari ibindi twize bidafite aho bihuriye na Bibiliya bitwereka uko ibintu runaka bibyarwa cyangwa se bivuka. Ni gute wahuza ni gute wahuza irema byakozwe n'Imana, wabihuza na siyanse ku buryo bufatika tukabyumva? Hari n'aho siyansi itubwira ko isi itaremwe, ahubwo ko hashize imyaka miliyari na miliyari, ngo ikintu cy'ikibumbe kinini cyane twakwita nk'isanzure, cyangwa se ngo ikibumbe kinini cyane ngo gituritse, maze ibice byacyo bitandukanye bibyara imigabane iyi tuzi, ituweho ikaba ari 5, ariko abahanga bongeraho n'indi idatuwe yose hamwe bati ni 7. Abahanga baravuze ngo isi ntiyaremwe, ahubwo cyari ikintu kinini kibumbye kiriyasa, maze iyi migabane tubona iravuka. Ndetse abo bahanga bageze aho berekana ko ku ikarita y'isi ugiye ucomekeranya ibyo bice by'imibumbe, ugafata nka Afurika ukayishyira kuri Amerika y'Amajyepfo, igice kindi ukacyomeka ku Burayi, ko byakongera kubaka cya kintu cy'ikibumbe kimwe cya kera ngo cyaje kwiyasa. Ibyo ni byo abahanga batubwira. Ndetse abahanga muri siyanse bemeza ko iryo tandukana rigenda ribyara imigabane n'ubutaka ukwabwo, ngo iryo tandukana rizakomeza iteka. Bati isi izakomeza igenda itandukana, ibyara utundi tugabane, aribyo bise Big Bang. Ku bw'aba bahanga isi ntigengwa n'Imana kuko atari yo yayiremye, ko abo bahanga bavuga. Isi ntago igengwa no gushaka kw'Imana, ahubwo isi yumvira ibivumbikisho by'uruvangavange biyirimo mo imbere, ku buryo nta wabihagarika, nta n'uwabigenzura. Iyo ni imyumvire y'abahanga bamwe na bamwe. Ibi bituma abatari bake bavuga bati Kiliziya ntiyari ikwiye
gukomeza kwigisha ngo Imana ni umuremyi, ngo isi n'ijuru byuzuye ikuzo ryayo, cyangwa se ngo byuzuye ububasha bwayo, ahubwo byose bigengwa n'imihindagurikire ubwayo isi yifitemo. Bati nta kiganza cy'Imana tubona muri ibyo. Nyamara se twibaza, bite bya Bibiliya? Umwanya wayo mu gusobanura iremwa ni uwuhe? Igisubizo cya mbere ni iki: Bibiliya si igitabo kigamije kudusobanurira imyororokere n'imivukire y'ibintu. Icyo ni igisubizo. Bibiliya ntabwo igamije kutwigisha biologie, evolution, ibyitwa reproduction, ni ukuvuga imyororokere, imivukire y'ibintu. Yewe Bibiliya si n'igitabo twasomamo tekiniki z'ubwubatsi, tekiniki z'ubumenyi bw'isi. Bibiliya si igitabo cy'amateka. Izindi ngero, umuntu ntiyajya gusiza ikibanza akeneye kubakamo inzu ngo abanze ashakire muri Bibiliya ukuntu arabikora cyangwa ibipimo araha ikibanza cye. Nta n'uwajya kuburana mu rukiko ngo ashakire ingingo muri Bibiliya. Bibiliya ntabwo ari igitabo cy'amategeko, si cyo Bibiliya igamije. Mu mvugo shusho y'igisigo, ibigereranyo ndetse n'uburyo bw'imyandikire yo muri icyo gihe, Bibiliya duhereye mu gitabo cy'Intangiriro itwereka ko igamije kutwereka impamvu n'isano nyobokamana y'ibyaremwe. Ni ukuvuga ngo Bibiliya ni ijambo ry'Imana ariko ryatambutse cyangwa se ryanditswe hakoreshejwe imvugo n'ubuvanganzo ndetse n'umuco by'abantu b'icyo gihe. Ni ijambo ry'Imana ariko ryagejejwe ku bantu mu mvugo ya kimuntu. Ari nayo mpamvu hakenerwa gusobanura Bibiliya. Twibuke ko ururimi rukura, rukunguka amagambo mashya, imyandikire mishya, hakagira n'ibyo rutakaza bitewe n'ibihe. Niyo mpamvu gusobanura no gusobanukirwa neza Bibiliya bisaba kwiga ururimi n'umuco w'ab'icyo gihe kugira ngo ubashe kumva icyo Imana yashatse gutambutsa muri rwa rurimi n'umuco by'abantu b'icyo gihe. Bibiliya ntigamije kutubwira ukuntu ibimera cyangwa ibyatsi bishibuka mu butaka. Bibiliya ntabwo ari igitabo cya biologie, cya botanique cyangwa se zoologie. Ntabwo ari igitabo turebamo iby'inyamaswa, imiterere y'inyamaswa, uburyo yororoka, ibihingwa, ibyatsi, ibimera, uburyo byororoka, uburyo bikura, uburyo bibyara. Ntabwo ari icyo Bibiliya igamije. Ntigamije no kutwereka ukuntu izuba n'inyenyeri byahagitswe iyo hejuru, ngo tuvuge tuti inyenyeri hariya yahagitswe kuriya, hagati y'inyenyeri hari intera iyi n'iyi. Ibyo ntabwo tuzabisoma muri Bibiliya, si cyo igamije. Bibiliya igamije kutubwira ikintu kimwe kandi cy'ingenzi: Imana yaremye isi n'ijuru, kandi Imana ishaka gukiza muntu. Ngicyo icyo Bibiliya itubwira, ngicyo cyo tugomba gushaka muri Bibiliya. Muri Bibiliya tugomba gushakamo Imana, tugomba gushakamo umukiro wa muntu. Imana ni umuremyi, bisobanuye ko isi itagengwa n'ibivumbikisho biyirimo bihora birwana cyangwa se binyuranyuranamo, kimwe gihigika ikindi nk'uko abakera babyibwiraga. Isi ntigengwa kandi n'imbaraga z'umwijima abantu bahora bikingira. Biriya tubona hejuru yacu, ni ukuvuga inyenyeri, izuba n'izindi muri, si ibimana, ntabwo ari ibimana cyangwa ibigirwamana by'amayobera nk'uko abakera babyibwiraga, ahubwo byose byabayeho ku bw'ijambo rimwe gusa ry'Imana ihoraho, yahozeho kandi izahoraho. Ngiki igisubizo cya mbere, ni uko byose byaremwe ku bw'ijambo ry'Imana. Ni ijambo ry'Imana ryaremye kandi ribeshaho. Byose bigengwa n'ijambo rirema kandi rikabeshaho, ni ijambo ry'Imana. Uhoraho ati habeho urumuri, rubaho. Ati habeho umuntu, umugabo n'umugore, babaho.
Niba ijambo ry'abantu babifitiye ububasha rirema, ubwo iry'Imana rirema gute? Abenshi turi abo turi bo kubera ijambo ryabwiwe cyangwa se ryatuvugiweho, bikozwe n'ubifitiye ububasha n'ubushobozi kandi abikoreye mu mwanya wagenwe. Ingero ni nyinshi. Ubu tugiye gucukumbura uburyo ijambo rirema. Imana yaremye gute? Ryari Imana yaremye ibigirishije ijambo ryayo. Imana iravuga kandi ni nyakuvuga izima, kuko iryayo rirarema. Turebe ingero nyinshi cyane. Ijambo n'ikimenyetso kiriherekeza byaraturemye, bikozwe n'ubifitiye ububasha. Ni ijambo ryatugize abakristo, nyamara iryo jambo ntabwo ritwongerera ibiro bigaragara ku mubiri, nyamara ryaduhaye indi kamere, twitwa abakristo, twitwa abana b'Imana. Ni ijambo ryonyine n'ikimenyetso kijyana n'iryo jambo. Igihe umusaseredoti cyangwa undi watubatije agize ati, njye ndakubatiza ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ijambo rirarema. Umugabo wa nyirakanaka, umugore wa kanaka, babigizwe n'ijambo. Hari n'ababa basanzwe babana batarasezeranye muri kiliziya, barishyingiye, nyamara bakiga ubugarukiramana kugira ngo hagire ijambo ribavugirwaho, babe baremwe bundi bushya. Uwari warishyingiye yitwe imbere y'Imana ku buryo budashidikanywaho umugabo wa kanaka, uwari warishyingiye yitwe umugore wa kanaka. Ni ijambo rituma umusore wari usanzwe aba umudiyakoni, undi wari usanzwe aba umupadiri, umuntu wari usanzwe aba umwepiskopi. Ni ijambo ryagize benshi ababikira, abafurere. Si muri kiliziya cyangwa mu myemerere gusa ijambo rirema cyangwa se ritesha agaciro icyari cyararemwe. Hari n'igihe ijambo rishyirwa mu nyandiko kandi ari ijambo, rigashyirwaho umukono n'ubifitiye ububasha, rigashyira cyangwa rigakura bamwe mu kazi. Umuntu akaba atavuye aho ari, akabona ibaruwa ngo uhagaritswe ku kazi kubera imyitwarire yawe. Iryo jambo ryari ryarakuremye riguha akazi, rikakagukuraho. Ijambo rirarema, nk'uko nanone ijambo rishobora kwambura ububasha uwari ubufite. Hano turimo kureba agaciro k'ijambo. Ingero ni nyinshi cyane. Ndibuka turi abana bato, twarasiganaga kujya mu bwiherero ari nijoro, tugomba gukora akagendo dusohotse mu nzu, ariko umubyeyi yavuga ati, genda ndakumva. Igihe umuvandimwe wawe yagusiganyije, ariko umubyeyi yavuga ati, genda ndakumva, mwana wanjye genda ndakumva. Iryo jambo ryarakuremaga nk'umwana, ukumva ko papa wawe nta na kimwe cyamuhangara, ko haje n'igisimba yasimbuka rimwe akacyivuna. Ijambo rikaguha icyizere, rikaguha ituze, rikakugezayo amahoro, rikakugarura andi. Ijambo rirarema. Kandi iryo ni ijambo ry'abantu twisangiye b'abanyantege nke, b'abanyabyaha. Ngaho mutekereze ijambo ry'Imana, ijambo ry'Umuremyi. Icyo Imana ivuze kiraba, nta n'ugikoma imbere. Niyo mpamvu Imana yaremye byose ibigirishije ijambo ryayo, kandi iryo jambo ry'Imana ni naryo jambo wayo. Ni ukuvuga ngo ni umupersona, ni umuntu usangiye kamere na nyiraryo, usangiye kamere na se. Tuzabibona mu bindi biganiro bizaza ikindi gihe. Nta na kimwe cyabayeho, yewe nta n'ikizabaho, nta n'igishobora kubaho kidaturutse ku ijambo ry'Imana. Imana iravuga iti, habeho urumuri,
iti ntihabeho ikirere hagati y'amazi, biba bityo. Iti ntihabeho ubutaka, bubaho. Kubwo butaka ntihabeho ubwatsi, ntihabeho inyamaswa, bibaho. Noneho igeze kuri muntu ho tuzabibona biba agahebuzo. Imera nk'aho itumira ngo duhange muntu mu ishusho ryacu. Tuzabireba ku buryo burambuye mu bindi biganiro. Imana rero, indi ngingo tuzirikana nuko Imana yaremye byose ibigiranye ubuhanga n'urukundo. Ibigiranye ubuhanga n'urukundo. Ubundi abandi bigisha ibyo nabo bize, bavoma ahandi mu bitabo n'ahandi bakigisha, ariko Imana ibyo yigisha nta handi yabisomye, nta handi yagiye kubyiga. Imana ubwayo irihagije, niyo mpamvu ariyo munyabuhanga, niyo rukundo rwahebuje. Ibyo yaremye yabigiranye ubuhanga n'urukundo. Umuntu kanaka ashobora kwigiramo agace k'urukundo, agashashi k'urukundo, ariko nubwo twitwa ayo mazina ba rukundo, nta muntu n'umwe wabaye mu mvugo n'ingiro rukundo rwigize umuntu uretse Imana. Ni ukuvuga ngo nta muntu n'umwe utigiramo agatotsi, utigiramo intege nke. Imana niyo ikwiye kwitwa bwiza, buhanga, rukundo, munezero, musumbabihe, nyaguhoraho n'andi mazina yerekana ubusendere bw'Imana. Imana ntiyaremye kuko yari ibikeneye. Aka tukumve neza, Imana ntabwo yigeze irema kubera yari ibikeneye. Ntabwo yari icagase ngo ikenere kurema kugira ngo yiyongere. Tujya tubivuga no mu nteruro y'Ukarisitiya ngo koko Nyagasani, ibisingizo byacu ntacyo byongera ku buhangange bwawe, ahubwo ni twebwe bigarukira, bikatwungukira ingabire zidukiza. Buriya n'amasengesho yacu ntacyo yongera ku buhangange bw'Imana, irasendereye. Ahubwo ni nka kwa kundi umubyeyi yahereza umwana ikirayi, umugati, ikijumba n'ibindi, ati akira mwana wanjye, akongera akamusaba kugira ngo arebe ko uwo mwana agira ubuntu, ko azagira ubuntu. Ati wampaye. Umwana gito aramwima, ntamenye ko byose byaturutse ku mubyeyi. N'Imana ibisingizo tuyiha ntacyo biyongereraho ububasha, ahubwo bitwongerera, ikabiha umugisha, ikabihindura bishyashya, bikatugarukira byatubutse, byiyongereye, bisumbye uko twayibihaye. Imana rero ntabwo yaremye kuko yari bikeneye, irihagije mu bumwe budahangarwa bw'ubutatu butagatifu. Ntawavuga ngo Imana ngo Imana yarikoreye irema, Imana yiteje imbere irema. Ibyo ntibibaho mu Mana. Ntishobora na rimwe kurema ikintu kidafite agaciro, kidafite n'icyerekezo, kuko yihagije. Byose yabigiranye ubuhanga n'urukundo, kandi biha agaciro n'icyerekezo. Ibyo yaremye byose Imana yarabyitegereje ngo isanga ni byiza, kandi buri kintu cyose ikigenera umwanya wacyo. Tuzibonera ko ibikorwa bibi bya muntu ari byo biteza akajagari mu byiza Imana yaremye, maze aho kugira ngo buri cyose cyaremwe kibereho icyo cyaremewe, umuntu ugasanga aravangavanze, agakoresha bimwe na bimwe mu nyungu ze, kandi inyungu zihabanye n'umurongo cyangwa icyerekezo Imana yageneye buri kintu. Ingero ni nyinshi. Niba Imana yararemye muntu mu bushobozi yamuhaye, akaba yacura umupanga ugamije gutema agakwi, imbugita igamije guhata icyuma, guhata ibirayi n'ibindi, kugira ngo ibi byose biserive, bifashe muntu mu mibereho ye myiza. Imana buri gikoresho yakigeneye umwanya wacyo muzima. Umuntu ugasanga abikoresheje, niba ari umupanga atema abantu, aho gutema agakwi
umuntu agafata intebe aho kugira ngo ayikoreshe icyo Imana yayiremeye kwicarwaho kugira ngo umuntu aruhuke, umuntu akayikoresha yasa undi mu mutwe. Niyo mpamvu icyaha ni akajagari, akavuyo muntu ashyira mu byaremwe, abikoresha nabi, abitandukanya n'umurongo byaremewe. Tuzabona neza ko bidahagije gushakira icyaha mu kintu kibi nakorera mugenzi wanjye, ahubwo ko icyaha tuzacyumva mu buryo dushyira akajagari, akavuyo mu by'Imana yaremye, tukabitesha umurongo n'icyerekezo cyabyo. Aha rero buriya turimo gusubiza ibibazo byinshi cyane, aho hari uvuga ati njyewe niba se niyambariye ubusa hari uwo ntutse, niba nikinishije ko ari njyewe ubwanjye hari uwo nkinishije, niba nishwaratuye nkikomeretsa hari uwo nkomerekeje ko ari njye bireba, niba niyahuye hari uwo nahuye si njye ni umubiri wanjye, niba nyweye ngasinda hari uwo nasindishije, niba ndiye nkagwa ivutu hari uwo mbigaburiye ko ari njyewe wahashwe nkabirya. Ibyo ni njyewe, ni icyemezo nifatiye, ni icyerekezo nifitiye, njyewe ni amahitamo yanjye. Reka da, icyaha ntabwo tugomba kukirebera mbere na mbere mu kuvuga ngo ntawe nahohoteye. Icyaha tugomba kukirebera mu buryo mvangavanga iby'Imana yaremye, nanjye ndimo nduwaremwe, mu buryo ntesha umurongo mwiza Imana yageneye buri kintu. Tubisoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe umutwe wa 4 umurongo wa 11 ngo Nyagasani Mana yacu ukwiriye guharirwa ikuzo, icyubahiro n'ububasha, kuko ari wowe waremye ibintu byose, washatse ko bibaho maze biraremwa. Byose byavuye mu gushaka kw'Imana. Tugakomeza muri Zaburi 104 mu dukubi 103 umurongo wa 24. Uhoraho mbega ngo ibikorwa byawe biraba byinshi, byose wabikoranye ubwitonzi, isi yuzuye ibiremwa byawe. Na Zaburi 145 umurongo wa 9 iragira iti Uhoraho agirira bose ibambe, maze imbabazi ze zigasakara ku biremwa bye byose. Uhoraho yararemye kandi atanga umurongo n'icyerekezo ku cyaremwe cyose. Ibi ahantu harakomeye kandi hararyoshye. Hatwumvise ko ntabwo Uhoraho ntabwo ari umuremyi waje ngo yubake nk'inzu yigendere, avuga ati ndabatekesheje nimugende mwirwaneho mwapfa mwakira n'ibyanyu. Oya, yararemye abigirishije ijambo kandi akomeza kubungabunga ibyaremwe, ari nako abiha icyerekezo n'umurongo, akora ku buryo inema, ingabire, ubuvunyi bwe butuma ibyaremwe bikomeza umurongo byaremewe, kandi muntu yagizwe umufatanyabikorwa. Mbere na mbere muntu yagizwe umugenerwa bikorwa by'Imana. Imana yeguriye muntu ibyaremwe byose. Iyo mvuze muntu ni umugabo n'umugore bafatanyije. Irangije iravuga iti ubwo mbikweguriye ngaho fatanya nanjye kubicunga ku buryo tubyerekeza mu murongo wabyo, mu murongo nabigeneye. Ntabwo muntu akwiye gucunga ibyaremwe atandukanye yitaje uwabiremye. Nta nubwo muntu akwiye kwikubira ibyaremwe ngo ahegike Imana, ahubwo muntu agomba kujera, gucunga neza no mu izina ry'Imana ibyaremwe, kandi afatanyije n'Imana anayireberaho. Nta kintu na kimwe Imana yigeze yifashisha ngo ireme. Iyi ni indi ngingo. Nta kintu na kimwe Imana yigeze yifashisha ngo ireme. Ibyo bita la création ex nihilo, cyangwa se créer à partir de rien. Créer à partir de rien.
nta gikoresho na kimwe cyaba cyarahozeho ngo Imana ibe yakifashisha ngo ireme. Tuzi ko umubumbyi yitabaza ibumba n'ibindi byangombwa akabumba, ntabwo ari we waremye iryo bumba. Muri make umubumbyi usanzwe ntarema, araremarema, araterateranya, arasudiranya, kuko we yiyambaza ibindi bintu akenera. N'umuganga nuko ntarema, si umuremyi, ahubwo asanasana ubuzima bwari busanzwe aho. Si we ukora ubuzima, ahubwo agerageza gusanasana ubwo Imana yaduhaye. Yewe nta n'uwarema muntu, kuko n'ababigerageza biyambaza utunyangingo ngore na gabo, intangagabo n'intangangore, byiremewe n'Imana ikabitereka mu muntu, maze bakabisudiranya bati havuyemo umuntu. Ariko twabashima ari uko bavuze bati habeho intangangabo, zikabaho, habeho intangangore, tukazibona hariya, batagombye kuzivoma no kuzivoma mu bantu. Imana ubwayo niyo yaremye byose ibikuye mu ijambo ryayo, nta bindi bikoresho, nta matière première ifatiyeho. Niyo mpamvu Kiliziya yemera kandi yigisha ko Imana ubwayo ari umuremyi, ndetse ko ariyo yaremye muntu. Umuntu ari umuntu kuva agisamwa, kuva intangangabo n'intangangore bigihura agasamwa, urusoro ni umuntu. Uwo muntu akaba agomba kubaho uhereye ku iryo samwa kugeza apfuye urupfu rusanzwe. Tuzabicukumbura. Ibyaremwe rero byaremwe n'ijambo ry'Imana. Twumve neza ko bitomotse. Ibyaremwe ntago byomotse ngo bivunguke ku Mana. Nabuze irindi jambo nakoresha, icyo bita emanation. Kuremwa ntabwo ari ukomoka, nk'uko wanyomoraho igice kikava nk'umuntu. Icyo gice unyomoyeho gihuje kamere nanjye, ninjye ubwanjye. Ibyaremwe biri hanze y'Imana, bitandukanye n'Imana, kuko Imana yabiremye ikoresheje ijambo ryayo. Ibiremwa bibaye byaromotse, byarabarutse, byaravungutse ku Mana, gerageje kuvuga gutyo, ibiremwa murabyumva neza ko byaba ari utundi tumana. Yego ibyaremwe byose byagombye gutama, guhumura no kuranga ubwiza n'ubuhangange bw'Imana, ariko ubwabyo ibyaremwe si Imana. Niyo mpamvu nta wasenga umuntu asanzwe azi, baturanye cyangwa se umutunze, ngo amufate nk'Imana ye. Ntabwo umuntu yomotse ku Mana. Yewe nta n'ukwiye gusenga ibintu, uburanga, isura, igitsina, ubukire, ubukungu, ubushobozi afite n'ibindi, ngo abifata nk'Imana ye izamucungura. Ibyo byose nubwo byaba byiza gute, ntibyifitemo ubwiza bwose bwahebuje, ahubwo byagombye kuranga ubwiza ndasumbwa bw'Imana, kandi bikatuganisha kuri yo ubwayo. Imana ibyaremwe byose yabiremesheje ijambo, ntabwo byayomotseho, ahubwo biri hanze yayo, nubwo Imana ibigenzura ikabiha ubuzima n'icyerekezo. Ibi kandi si ugukabya, ahubwo nibyo tubona mu buzima bwacu bwa buri munsi. Burya ngo utewe ishema n'icyo ari cyo, ikimero, umwanya we, urugo cyangwa umuhamagaro we, ntabura guhangayikira ikindi kintu. Wagira ngo buri wese yaremanywe inyama ihora irehareha, ituma ako ashyikiriye akenera kandi. Uba ukeneye akambaro, wakabona ugasonzera ikindi cyo kurya. Wifuza akazi kandi koko wari ugakeneye, wakabona ahubwo ukifuza n'ikindi kisumbuyeho. Wifuza umwanya runaka, wawubona ukumva wifuje undi. Wifuza umuhamagaro runaka, wawugeraho ukumva wifuje ikindi kisumbuyeho kijyanye n'uwo muhamagaro.
Mutagatifu Agusitini niwe yavuze ati nyagasani umutima wanjye ntushobora gutuza bibaho utaratura mu wawe. Ibi byose by'inyota ihoraho byerekana ko muntu ahora ararikiye ikintu cyisumbuyeho. Abakera ntibahwemye kwemera ko Imana ariyo mugenga wa byose, waremye byose mu buhanga n'urukundo kandi bikuye mu busa nta na kimwe yifashishije. Mu gitabo cya kabiri cy'Abamakabe twibonera uburyo umubyeyi, mama w'abana, yabashishikarije gukomera ku Mana imbere y'amagorwa n'ibitotezo bakayibera umuhamya. Ati Imana yabaremye bavanye mu busa ni nayo yabashyira mu buzima buhoraho. Tubisanga mu gitabo cya kabiri cy'Abamakabe umutwe wa 7 umurongo wa 22 kugera kuri 28. Tuhasome: uko nabasamye sinkuzi. Uwo ni uwo mubyeyi ubivuga abwira abana be 7, sinjye wabagabiye umwuka n'ubugingo, sinanjye watunganyije ingingo za buri wese muri mwe. Nicyo gituma umuremyi w'isi we wahanze muntu akaba n'inkomoko y'ibintu byose azabagirira impuhwe akabasubiza umwuka n'ubugingo ubwo mwiyanze ubwanyu kubera urukundo mufitiye amategeko ye. Ndakwinginze mwana wanjye, ubura amaso witegereze ijuru n'isi, urebe ibihari byose, kandi wibuke ko Imana yabikuye mu busa ndetse n'abantu akaba ariko baremwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ubwo rero Imana yaremye byose ibikuye mu busa, yaranabicunguye. Burya ikitari kiriho, icyari ubusa nyine ikitari kiriho, iyo ukibeshejeho ukagiha ubuzima, burya uba ugikijije, uba ukirokoye, uba ugicunguye. Imana yo rero irarenze, ntishyira gusa mu buzima ikitari kiriho, ahubwo icyo iteretse ku isi by'umwihariko muntu igiha ubuzima, ikakirinda, ikacyitaho, ikakibungabunga, ikagiha icyerekezo kandi ikagitagatifuza kugira ngo kidateshuka kuri cya cyerekezo. Imana niyo yonyine ishobora guhindura nk'uwari umunyabyaha ukabije, ikamuremamo umutima usukuye, ikanamuvugururamo ibitekerezo biboneye. Tubisanga muri Zaburi ya 51 umutwe wa 12. Imana ihora igorora ibyaremwe byayo igihe byigoretse biyigomekaho ikabigorora. Imana niyo yonyine ishobora gusubiza ubuzima abapfuye, igaha kubaho ibitariho. Tubisoma mu ibaruwa yandikiwe Abanyaroma umutwe wa 4 umurongo wa 17. Niyo yonyine yavuze ngo ntihabeho urumuri maze rubaho. Niyo yonyine ishobora guha urumuri rw'ukwemera abagendaga mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu. Tubisoma mu ibaruwa ya 2 yandikiwe Abanyakorinti umutwe wa 4 umurongo wa 6. Bavandimwe, tuzakomeza ducukumbura noneho iremwa rya muntu, tuzagere ku cyaha cy'inkomoko kandi tubihuza n'iki gihe turimo twebwe abo muri iki kinyejana cya 21. Ibitabo ngenda nifashisha, nzanakomeza no kwifashisha, ni byinshi ariko ndavuga iby'ingenzi. Ni ibitabo by'uwari Kardinal Joseph Ratzinger, ni papa uri mu kiruhuko cy'izabukuru. Hari nk'igitabo yanditse akita mu cyesipanyol El Credo Hoy, verisiyo nako edisiyo ya 2 cyasohotse mu mwaka wa 2013. Nzifashisha kandi igitabo cye nka Kardinal cyitwa Au commencement Dieu créa le ciel et la terre, cyasohokeye mu Budage i Munich mu mwaka wa 1986. Nifashisha igitabo cye cyitwa La foi chrétienne hier et aujourd'hui, cyatangarijwe i Paris muri 2013, ni verisiyo ya 6. Nifashishe kandi Catéchisme de l'Église catholique, gatigisimu ya Kiliziya Gatolika y'9 guhera kuri nimero 295 gukomeza. Dukomeze turyoherwe no kuba twararemwe n'Imana mu ishusho ryayo, tuzabona icyo bita kuremwa mu ishusho y'Imana, kandi duterwe ishema no kuba Imana yaremeye kutubera umubyeyi. Murakoze cyane,
mugire amahoro y'Imana. waravuze uti